ikibazo cy'abiki gihe barimo barasenga ni selfie prayer mood natangiye kubicaha kera bantu bakajya ku musozi bagerayo bakiserifa bagashira kuri status bakavuga ngo prayer mood yagiye kanyarira mood wamara ugashira kuri status. Yesu yaravuze ngo ibanga ryo gusenga no gusenga mu ibanga. Yabyanditse mu gitabo cya Matayo ibice bitandatu umurongo wa gatanu. Nico Yesu yavuze. Yaravuze ngo ibanga ryo gusenga no gusenga mu ibanga. Abwira abantu arababwira ngo nimusenga ntimukamere nk'indyarya. Kuko ngo ibo bagiye gusenga ngo bazabajya mu mahuriro y'inzira. Hanyuma ngo bakajya naho abantu Bibiliya ijambo ry'Imana yavuga ngo bakajya mu materaniro ngo bereke abantu ko basenze. Arababwira ngo ariko mwebwe nimusenga ngo muzagenda hiherereye. Hanyuma ngo nuje gusohoka wasenze ngo uzofate twatiro twawe ngo wisige neza ngo ukore sambra comme jamais comme tu n'as jamais prié. Niba kugira ngo kandi uvuye gusenga ngo babwire ngo ya wisige neza kandi wiyirije uvuye mu masengero. Wisige neza mere neza kaho utiyirije. Kuko ibanga ryo kubikora ni ukubikora mu ibanga. Abiki gihe sino. Secret de la prière. Ibanga rikomeye ryo gusenga ni ugusenga mu ibanga. Ubujiji ni intwaro Satani akoresha buri gihe nubona uri mu by'Imana ariko ntiri muri utaku kintu cyitwa kujijuka. Ndavuga kugira ubwenge bw'Imana. Ni intwaro Satani akoresha ubujiji. Satani ayifata nk'intwaro azakoresha kugira ngo uwo muntu w'injiji amugeze ahashaka kugera. Hanyuma ubwenge niyo ntwaro Imana izikoresha kugira ngo ibashe kugeza nanone uwishaka kugeza ahishaka kumugeza. Guhinduka birashoboka biterwa gusa n'amahitamo yawe, ariko birashoboka. Wahinduka ngo ube mubi ni wowe, wahinduka ngo ube mwiza ni wowe. Data turakuzamuye dukeneye imbaraga z'umunyutse. Hembura abasore, hembura abagabo, hembura abagore, hembura abakobwa. Duhe imbaraga dutumbagire, dutumbagire, dutumbagire. Kadusenga Imana. Turaguhimbaje Mana yacu. Tugushimiye urukundo rwinshi dukunda. Jambo ryawe rirambira ngo wabanje kudukunda. Niyo mpamvu natwe tugukunda. Mwanya turashaka kumva uvugana n'imitima yacu. Twahagijwe cyane nk'uko imparakazi yahagizwa no gushaka amazi mu migezi, niko imitima yacu kunyote. Uvugana natwe mwuka wera w'Imana, bana natwe mu izina rya Yesu. Amen. Haleluya. Haleluya. Ndashimira Imana ubwo uyu mugoro wa mwiza Imana iduhaye. Nibyagaciro kenshi kubasha kubana namwe. Imana muteguro wayo ko yabiteguye tukagera kuri uyu munsi, turashima Imana. Nongera gufata umwanya wo gushimira abashumba, abayobozi bose bitorero kubwo kutugirira icyizere kugira ngo tubashe kubana namwe. Muze kumfasha abandi twese dukoma amashyi tubashimire. Shimwe rivuye ku mutima. Ni inshuti zanjye, ni abavandimwe. N'ubwa mbere nahagarara aha muri Karuvari, ariko ndatekereza ko atari ubwa nyuma. Imana izadufasha inshuro nyinshi tubashe kubona umwanya wo kubana tuganira ijambo ry'Imana. Muze kunyemerera rero tuze gufata umwanya tuganira ijambo ry'Imana. Nkunda kubwira abantu iyo tugeze muri uyu mwanya, nkababwira ngo niba bishoboka ubwonko bushobora kuva ibyuya, tuzajya tubivusha ibyuya kubera impamvu z'ijambo ry'Imana. Niba bishobora gukunda ku bwonko umuntu yabukoresha bukageraho bugira icyuya nk'uko barimo babyina
amashati n'amakoti bika bigato ni byiza ngo tuzajya dukoresha ubwonko dukoresha n'umwuka w'Imana ariko tushoye izo mbaraga mu kumva ijambo ry'Imana munyemerere tuzamura amaboko tuvuge haleluya twongere irindi rimwe tuvuge cyane haleluya insanganyamatsiko jambo bampaye tuza kuganira ni jambo ryiza cyane mpamvu narimbabwiye ibi ngibi hari gihe abanyamwuka tujya twirengagiza ubwenge tugashora imbaraga cyane mu niba nabyita mu mwuka Paulo yaravuze ngo nzasengesha umwuka wanje ariko kandi ngo nzasengesha ubwenge aravuga ngo nzaririmbisha umwuka wanje ariko kandi nzaririmbisha ubwenge iyo imana harabo ishaka gukoresha l'ignorance kutagira ubwenge ni intwaro satana azakoresha kugira ngo ageze abashaka ku ntego zayo ndabisubiramo ubujiji ni intwaro satani akoresha buri gihe nubona uri mu by'Imana ariko ntiri muri utaku kintu cyitwa kujijuka ndavuga kugira ubwenge bw'Imana ni intwaro satani akoresha ubujiji satani ayifata nk'intwaro azakoresha kugira ngo uwo muntu w'injiji amugeze ahashaka kugera hanyuma ubwenge niyo ntwaro Imana izikoresha kugira ngo ibashe kugeza nanone uwishaka kugeza ahishaka kumugeza Imana igikoresha a weapon intwaro yitwa ubwenge iyo tubaye abo mwitorero tukirengagiza ibi haramagambo yanje mu mutwe haramagambo yanje mu mutwe tuba mu by'Imana ntidusingira iby'Imana kubera kudaha gaciro iby'Imana ihagaciro kamusubira tujya tuba mwitorero tukaba imbere y'Imana ariko ntitubashe kugira amaboko asingira iby'Imana kubera ihe mpamvu kubera kutiga guha gaciro iby'Imana ihagaciro abajya babasha gusingira iby'Imana nabazi guha gaciro iby'Imana ihagaciro iyo wize guha gaciro iby'Imana ihagaciro uburi murarambura amaboko asingira iby'Imana kuba imbere y'Imana ariko ntubashe gusingira iby'Imana birava kuri wowe utarabashe guha valeur iby'Imana iha valeur nibikunda ndabisubira mirindirimo iyo uyu mwanya tushoye mwimbaraga iyo dushoye imbaraga nyinshi muri iby'Imana umusaruro urangana n'imbaraga twashoye buri gihe umuntu abona umusaruro ungana n'imbaraga yashoye mu byo arimo arakora kangisubire buri gihe umuntu umusaruro w'ibyo umuntu abona biba bingana n'imbaraga yashoye mu kujya gukora imbaraga ushora mu gukora ziba ziri proportionnel ku musaruro ubona kandi cyagaciro n'uyu mwanya w'ijambo ry'Imana cyagaciro mu buzima bw'umuntu ni ijambo ry'Imana iyo wize kubiha gaciro kambaherezi kindi kimwe agaciro k'umuntu karangana n'ivyaha gaciro buri gihe nibagiwe kubabwira muze kwibuka kwandika muze kubuka kwandika ibindi mu ndavuga n'ibindi ngiye kuvuga mu byandike ndabikunda cyane iyo abantu ndi kuganira barimo barandika mu kubera hana ari muhira kubibasaba nta gikomeye kirimo hari gikomeye kirimo ntacho mwitoza umuco wo kwandika mwitoza umuco wo kwandika ko muje mu rusengero jya witwaza ahantu wandika kuko ndatekereza ko abantu bose twabonye ku gihe cy'icokere carashize umwanya wa hot spirit warashize kuko ibyo uzandika ejo ntuzi icyo isi yenda kutubyarira bo tubwira ngo nitumare amezi atatu mu nzu ntawe uzi iby'isi zatuzanira ariko ukaba ufite ibintu uzajya usubiramo
Bibiliya mu gitabo cy'Abakorinto iravuga ngo abo bo bari beza cyane abakristo b'Iberoya ngo bari beza cyane ngo kuko ngo iyo basubiraga iwabo mu mago ngo bazaga basubira mu byo bigishijwe ngo bakavuga ngo reka dusubiremo muri bya bindi batwigishije turebe abo ngo bari beza cyane abakristo b'Iberoya kadusome ijambo ry'Imana ndagerageza kwihuta cyane ijambo ry'Imana Abakorosayi igice cya mbere umurongo wa gatandatu nicyo cyanditswe bampaye turi buganireho Abakorosayi igice cya mbere turasoma igice cya mbere umurongo wa gatandatu n'umurongo wa 10 umurongo wa 10 igice cya mbere n'umurongo wa 10 nicyo bampaye tuza kuganiraho hanyuma ibindi nibyiyongera kuri ico ngico igice cya mbere turahera ku murongo wa 10 Gice cya mbere umurongo wa 10 nicyo kigenderewe uyu munsi. Abakorosayi gice cya mbere umurongo wa 10. Bibiliya iravuga ngo mugende nkuko bikwiriye abo umwami wacu mumunezeza muri byose. Mwere imbuto z'imirimo myiza yose kandi mwunguke kumenya Imana. Amen. Reka nsubiremo. Mugende nkuko bikwiriye abo umwami wacu Mumunezeze muri byose mwere imbuto z'imirimo myiza yose kandi mwunguke kumenya Imana amen Cyo tugiye kuganira ni ijambo rivuga ngo imibereho yabahuye na Kristo Imibereho ubuzima bw'umuntu wahuye na Kristo Iyo umuntu yahuye na Kristo abaho ubuzima kandi ubwo buzima bugira ama indicateur bugira ibimenyetso biburanga kumuntu koko yahuye na Kristo iyo umuntu yahuye na Kristo ntabwo atangaza nta nubwo ajya abwira abandi ngo ngewe nahuye na Kristo habaho ama indicateur habaho ibimenyetso bijya biranga neza neza kuwo muntu yahuye na Kristo kwitwa umukristo ntabwo ari izina umuntu ajya abwira abandi ngo nibamwite cyangwa ntabwo ari cyo umuntu ajya abwira abandi ngo ngewe ndu umukristo oya oya kwitwa umukristo si izina umuntu ajya yiyita ndabisubiramo kuba umukristo ubuzima bw'ubahuye na Kristo ndimo ndababwira ngo kwitwa umukristo Sizi nanza nkababwira ngo nimunyite umukristo cyangwa ngo mbe nikoreye bibiliya mbabwire ngo ngewe ndu umukristo sivyo umukristo nizi n'umuntu ajya yitwa nabandi iyo barimo barareba standard ye uko ari marasa na Kristo wa kamisubiremo ubukristo nizi na abakureba bakwita iyo barimo barabona how much you look like bingana gute umuntu arimo arasa na Kristo ruriya rugendo rw'abarimo barandeba bakabona none ndimo ndazana isho ya Kristo bwaca bakabona ndimo ndazana isho ya Kristo abantu bakarahira bakavuga ngo ni umukristo ariko sizina umuntu ajya abwira abandi ngo ababwire ngo wa murabizi ngewe ndi umukristo Umunsi bari bari muri Antiokia ngo barimo baragenda muri Antiokia ngo abantu barabareba barabareba bari muri Antiokia ngo barabareba baritegereza ngo bareba uko barimo baragenda ngo bareba nivugo zabo muri Antiokia ngo bararahira bose baravuga ngo bari abantu turimo turareba naba Kristo ariko ntabwo bafashe ntabwo bigeze babwira abantu bageze muri Antiokia ngo bababwire ngo twahageze kandi twebwe turaba Kristo dore twahageze nimuze mutwakire turaba oya barebye barimo baravuga bareba barimo baragenda bareba barimo baraganira ngo babarebe bakomeje kubitegereza abantu babarebe baravuga ngo babantu umva usiko abantu araba Kristo
kuba umukristo si byo umuntu afite kuba umukristo nica umuntu arico kuba umukristo ntabwo ari byo umuntu afite mutima wanje wananiye kwigisha kubwira abantu ibyo bahabwa kuko ubawe ahetse ibyo uzagira you being before doing kuba mbere yo gukora kuba mbere yo guhabwa business y'Imana is not to give business y'Imana ntabwo ari kuduha business y'Imana ni kutugira business y'Imana ntabwo ari kuduha bazakubwira ngo wakire today ejo bakubwira ngo wakire ejo bundi bakubwira ngo wakire ariko Imana ishishikajwe nuko banza kuba kugira ngo ubone kwakira kandi zamura amaboko rimwe kuvuga cyane haleluya Ijo dushaka biba mu byo dushakwaho Ijo dushaka biba mu byo dushakwaho iyo tubaye ibyo dushakwaho nibwo tujya tubasha kubona ibyo dushaka igihe cyose tubaye icyo Imana ishaka igihe cyose tubaye ab'Imana ishaka nibwo tujya tubona twebwe ibyo dushaka kuko ibyo dushaka byahishwe mu byo dushakwa ibanga rikomeye ry'umuntu kugira ngo abone ibyo ashaka n'ukuba icyo ushakwa Amen. Tuvuge amen. Twongere cyane haleluya. Kandi byo the love urukundo rw'Imana ruri unconditional. Urukundo rw'Imana ruri sans condition. Ariko umugisha w'Imana ihabantu ruri conditionnel. Umugisha w'Imana uri conditionnel. The love of God urukundo rw'Imana ni sa condition twese iradukunda uko tungana ariko umugisha w'Imana habaho the principe habaho amahame habaho ibyingenzi umuntu ajya kurikira kugira ngo abashe gusingira iby'Imana urukundo rw'Imana n'urwo ikunda buri muntu wese ariko umugisha w'Imana barakubwira ngo va hano nuva ujya ha nuva ha ujya ha uzabusingira umugisha ariko hariho urwego rumuvaho ukajya kurundi rwego kugira ngo ubashe gusingira iyo tutabwirwa reka mbabwire kuba uw'Imana ishaka bibanzirizwa n'iki kintu mutima wanjye urimo kukimbwira buri gihe ikintu cyitwa ubuzima buhindutse kubaho ubuzima buhindutse hari indirimbo y'abadive irimo kumfasha bararirimbye baravuga ngo nimumfashe ndirimbe nahuye na Mesiya kandi guhura n'uwo Mesiya si bisanzwe uwahuye nawe ahinduka mushya Shendirimbe nahuye na Mesiya kandi guhura na Mesiya si bisanzwe uwahuye nawe ahinduka mushya zamura amaboko haleluya amen
nahuye na Mesiya kandi guhura n'uwo Mesiya ntabwo ari ikintu gisanzwe kwa kundi mwari munzi narahindutse none ubundi musa guhura na Mesiya ubuzima bwo wahuye na Mesiya arahinduka ubuzima bwo wahuye na Mesiya ajya ahinduka nimufashe ndirimbe nahuye na Mesiya kandi guhura n'uwo Mesiya sisanze hahandi mwari munzi narahindutse none ubundi musha nahuye na Mesiya kandi guhura n'uwo Mesiya no guhinduka ntabwo ari bisanzwe ubuzima bwo wahuye na Yesu ntujye umubwirwa n'ibyo afite ujye umubwirwa n'ibyo yabaye byo isi ntabwo yiteguye kumva ibyo tuyibwira isi hanze amaso ngo irebe ibyo twabaye byo ndabisubiramo ntabwo isi yiteguye ngo irebe yiteguye kumva ngo yumve ibyo tuyibwira isi kanuye amaso ngo irebe ibyo twabaye byo wahuye na Mesiya isi irategereje irimo irareba ngo irebe uwo wabaye we apana ibyo ufite tegereje kukubibwirwa nuko wahuye na Mesiya warahindutse hahandi twari tukuzi warahindutse wabaye undi mushya nicyo kiza kibwira umuntu ko yahuye na Mesiya guhinduka ubuzima bwo guhinduka bugira principes 3 ubuzima bwo guhinduka bugira amahame 3 nkunda cyane icyambere guhinduka biri personnel guhinduka n'ibyo umuntu kugitice nta muntu uzufasha uwundi guhinduka ntawuzufasha uwundi ngo abwire abandi ngo nimuze dufatikanye duhinduke guhinduka n'ibyo umuntu kugitice biri person guhinduka si iby'imboni guhinduka si ibya worship team guhinduka ni ibyawe ntabwo aba mama bakaruvari ntabwo bonye inama ngo bicare babwirane ngo nimuze duhinduke ntawuze ujye inama n'umugabo we ngo amubwire ngo duhinduke person bya kuko aho umuntu ajya ahindukira umugabo ntaza ahagera aho umuntu ajya ahindukira madamu ntagerayo aho umuntu ajya ahindukira abana ntibagerayo personnel cyo tujya tubona tuzamura amaboko rimwe tujya tubibwirwa niyo turimo turabona ahandi mwari munsi narahindutse ubundi musha bya bindi mwajyaga munyumvana narahindutse ubundi musha oya sinama personne kandi guhinduka ni inyungu z'uhinduka ihame rya kabiri guhinduka ihame rya kabiri nababwiye irya mbere ni by'umuntu ica kabiri guhinduka biri possible birashoboka guhinduka birashoboka ihame rya kabiri ndarikunda cyane impamvu bishoboka nuko tubishobozwa n'ubidusaba impamvu guhinduka bishoboka nuko udusaba guhinduka ni nawe udushoboza guhinduka it's possible guhinduka birashoboka kuko udusaba guhinduka ni nawe uduha imbaraga zo guhinduka ubidusaba ni we ubidushoboza birashoboka bajyaga baririmba indirimbo zimwe za gospel za kera ngo garayizi guhinduka birashoboka biterwa n'uko umuntu yahisemo byaba bibi cyangwa byiza bifite mu ruhare guhinduka birashoboka biterwa gusa n'amahitamo yawe ariko birashoboka wahinduka ngo ube mubi ni wowe wahinduka ngo ube mwiza ni wowe kandi muri uku guhinduka dufite abasponsor babiri dufite abadutiza imbaraga ni babiri iyo ushatse guhinduka biri negative dufite satani aho hafi aza gutiza abambari be
aho hafi hafa bakaguherekeza bakakujyanayo iyo ushatse guhinduka biri positive ngo ube nkuko Imana ishaka dufite Imana aho hafa hafa agutiza imbaraga birashoboka biterwa n'amahitamo yawe birashoboka biraterwa no kuhitamo guhinduka birashoboka uzi impamvu bishoboka nuko byashobotse ku Imana ihinduka umubiri kugira ngo ishoboze abanyamubiri nabo guhinduka kwambara ubumana ubwo byakunze ku Imana yambara umubiri byari bivuze ngo birashoboka ko abanya ejo bundi kuri Noeli nahoze mbwira biwacu ndababwira ngo mana mwene mana yavutse mu muryango wa bene muntu kugira ngo ishoboze bene muntu kuvuka mu muryango wa bene mana yes yes mana mwene mana yavutse mu muryango wa bene muntu kugira ngo ishoboze bene muntu kuvuka mu muryango wa bene mana ubwo rero byakunze ko Imana yambara ikoti rya muntu byari ukugira ngo ishoboze bene muntu kongera guhinduka kwambara ubumana birashoboka guhinduka birashoboka nta kindi kintu isitegerejeho karuvari iritegerejeho kubona gusa mwarahindutse ibindi byose byaba ari cyokere ariko ubuzima pasteri icyazarara kumava arimo arasengera mana womfasha aba bakristo wampaye bagahinduka uriya munsi nkazabagera nayo turamutse turamutse tubayeho ubuzima budahinduka reka mbabwire iyo tumaze guhinduka tubaho ubuzima bwo guhindura ndabivuga iyo tumaze guhinduka tuba twinjiye mu gikorwa cyitwa icyo guhindura kandi mwisi habaho ubwoko bw'abantu babiri bamwe bitwa the agent of change and the victim of change na ni bamwe nababayeho ngo bazane impinduka abandi nababayeho ngo bagirweho n'impinduka zabaye bamwe nabazana impinduka abantu biteguye kuzana impinduka abandi nabandi bicaye gusa biteguye ko impinduka yaje mugeraho bamwe nabasembuzi b'impinduka nabajya basembura impinduka ikabaho kandi mureke tuzamura amaboko rimwe impinduka zose zibaho zikenerwa zitangirwa igitambo jadi no success without sacrifice no success ntuzitegura ubuzima bw'ubutsinzi udatanze igitambo ubuzima bwose bw'igitambo nibwo bubanziriza ubuzima bw'ubutsinzi ntibibaho uzabona ubutsinzi bw'ico watangiye igitambo ububyutse buzaba muri Karuvari bukomeye bugashaganya Kigali buzaba buvuye kubemeye gutanga igitambo harabazemera gutanga igitambo hanyuma iki gitambo nicyo kizabanziriza success no success without sacrifice buri gihe igitambo nicyo kijya kibanziriza butsinzi guhinduka ihame rya gatatu niryo naringezeho kugira ngo mbabwire andi makuru ihame rya gatatu wahuye na Mesiya arahinduka guhinduka biri profitable bifite inyungu bigira inyungu guhinduka bigira inyungu iyo tubayeho ubuzima budahindutse nusome ni twebwe baba pirate ni twebwe batari originale originalite ya buri muntu wese ni njyewe wongeye gusubirana ishusho yanjye nahoranye ntaraba mucaha ni njyewe uri originale ni njyewe wahindutse
ariko iyo ntarahinduka ni njyewe wa fake ni kubwa inyungu zanjye ngo nsubira n'umwimerere wanjye umwimerere wa muntu abamwemeye bose bakizera izina rye yabahaye kuba njogira umwanya munini nari kubabwira ijambo ryitwa être mu gifaransa yabahaye kuba être imana ire mu muntu yari yaramurenye afite ishusho y'ubumana muri trois auxiliaires imana ishusho y'umuntu imana yagiraga imana yari yarahaye umuntu yamuhaye ishusho muri avoir muri être no muri faire mu kinyarwanda ni iki simbizi ariko biri mu gice ca mbere citangiriro gice ca mbere murongo wa 26 reka turemo umuntu amere uwo muntu agire uwo muntu akore nk'ibyo dukora uwo muntu abe asa natwe agire ishusho yacu atware nkuko natwe dutwaye umuntu ngo amare gukora ishaha yamburwa amaverbe Yesu ngwase aravuga ngo abamwemeye bakizera izina rye yabasubije etre fils de Dieu yes yongeye kubasubiza kuba kuko turemwa twari etre comme Dieu c'est tout le kumwe tuvuga amina amen tuvuga tuzamwe ibiganza Hallelujah. Imuntu yahuye na Yesu. Nasomye Bibiliya inkorera igitangaza. Birirambira ngo abikindi gihe nibo bazashinja abiki gihe. Abikindi gihe ngo bazashinja abiki gihe. Bazicaza abiki gihe ngo bababwira amakuru ni gute mwebwe mwahuye na Yesu hanyuma ngo musigara bumeze ko mwari bumeze. Narabisomye muri Bibiliya. Ngo ni gute abikindi gihe? Abikindi gihe. Ngo bazashinja abiki gihe. Ngo bababaze ngo koma sava byagenze guti wanyu ni gute byagenze niko biriya yambwiye bibirirambira ngo abindi newe ngo bazohagarana nabiki gihe ngo bababwire ndababwira bane gusa ngo bababwire ngo ni gute mwumvishije twebwe twumvishijwe ijwi ryayo rya Yona arimo aravuga ngo nimwihane nimwihane arimo arirukanka Yona hanyuma ngo twumve ijwi rya Yona ngo turihana twambara ibigunira ngo babwira biki gihe ngo ni gute mwumvishije ijwi ngo riruti rya Yona ni gute mwahuye n'uruta Yona ngo muranga nti mwahinduka koma sava abiki gihe bazashinjwa nabishoge abini newe bazicarana nabiki gihe mwicara biki gihe bababwire ngo koma byabagendeye gute twebwe twumvishije Yona wari winangiye n'umutima arimo aramanuka gitarushije yayi yavyanze ariko umunsi yaje twumvishije ijwi rye tumaze kumvira ijwi rye twambara ibigunira twese n'abana matungo yacu turayakingirana ariko abiki gihe mwabaye gute mwumvishije ijwi mwahuye n'uwo Mesiya ariko birabananira guhinduka byagenze gute abiki gihe koma sava abiki gihe Muyandi magambo ni ngaho bari bavuze ngo twebwe twumvishe Yona iyo tuja kumva uwo ngo mwumvishije mwebwe je ne sport comme sinzi uko byari kugenda twebwe uwo twumvishe ni Yona ariko ijwi ryiwe pourquoi mwebwe ngo nahava ngo hazaza ngo umwami kazi w'iburasirazuba ngo nawe azaza ngo yicarane nabiki gihe ngo babwire ngo njyewe numvishije ngo ibyubwenge bwa Salomo ngo maze kumva ibyubwenge bwa Salomo ngo nsiga ibyiwanje ngo ndirukanka nja kureba ngo ubwo bwenge bwa Salomo ngo babwire abiki gihe ngo ni gute mwumvishije amakuru y'uruta Salomo tuzamure imana amaboko tuvuge cyane haleluya cyagenze gute mwebwe mwumvishije amakuru y'uruta ya Salomo catastrophe du monde cyagenze gute abiki gihe mwebwe mwumvishije amakuru y'uruta ya Salomo uruta Salomo yaje mu gihe cyanyu mwumva ayo makuru munanirwa guhinduka mugana wa mugabo ngo abantu bakomeza kugenda ngo nje yaza kinyoka nyoka ijwi ry'uruta Salomo ariko igihe ariko igihe cyagenze gutabika igihe
Tiro n'Abisidoni ngo nabo bazamara bazaho hafi ngo babwire ab'Ikaperinaumu aho Yesu yakoreye ibitangaza ngo bababwire ngo n'ukuri kw'Imana ibitangaza byakorewe iwanyu ngo iyo bijya gukorerwa iwacu twebwe tuba twarihanye. Ngo abandi nabo bahagarare abi Sodoma ni Gomora ngo nabo bahagarare ngo bavuge ngo twebwe ntituba twararimbutse. Ntabwo tuba i Sodoma ni Gomora murabizi ibyabayeyo. Nabo ngo bazohagarara bavuge ngo ntabwo twari kurimbuka. Iyo natwe ibi bitangaza byakorewe hano. Muri Karuvari twe nta gitangaza kiba muri Karuvari. Niyo mpamvu hari. Ntacyo murabona hano. Ntacyo mu gatatu nta gitangaza kiraba. Ni yego. Abi Sodoma bazavuga ngo iyo twebwe tujya kubona biriya bitangaza n'aya maso yacu aya tukabyibonera n'aya maso ntabwo twari kurimbuka. Bazahagarana nabi iki gihe bababwire ngo ni gute ni gute mwana niwe guhinduka mwarahuye mwebwe na Mesiya byagenze gute? Nimufashe ndirimbe nahuye na Mesiya kagura no Mesiya zibisanzwe uwahuye nawe ahinduka mushya ahinduka narayimutuwe mushya. Mumfasha tukazamura amaboko. Hallelujah. Govuga cyane hallelujah. Hallelujah. Twongere irindi rimwe tuzamura ibiganza tukishane hallelujah. Iyo muntu yahuye na Mesiya arahinduka. Ntabwo ugumu ko warusanzwe. Habaho ubuzima buhindutse. Kandi ntabwo mureke mbabwire sinzi mbabwire ikimeze nka philosophy umuntu ntajya ahindura imitekerereze n'umuntu ntajya ahindura ingendo. Tugiye kuri iri jambo twasomye mugende nkuko bikwiriye abo umwami wacu. Harimo amagambo ane ariko ndavuga kuri abiri gusa yonyine. Harimo amagambo ane ariko ndavuga abiri yonyine. Kugenda nkuko bikwiye hanyuma ikindi mvuga n'ukwera imbuto abiri yonyine umwanya muto yasigaranye. Harimo amagambo ane muri iki cyanditswe twobivuga tukongera tukazabivuga ariko nabwo ndayaca hejuru mvuge bikeya gusa. Kugenda nkuko bikwiriye iyo turi kumwe tuvuge amen twakongera indi rimwe haleluya. Narimbabwiye ngo umuntu ntajya ahindura imitekerereze kandi umuntu ntajya ahinduka ngo ahindure ingendo. Ingendo y'umuntu ntishobora guhinduka cyo kimwe nuko ibitekerezo by'umuntu bidashobora guhinduka. Abaroma 12 haravuga ngo iki cyanditswe ndagikunda haravuga ngo nuko bene data ndabinginga kubwa imbabazi z'Imana mutange imibiri yanyu ibitambo bizima byera bishimwa n'Imana ariko kuyikorera kwanyu gukwiriye. Hanyuma aravuga ngo kandi nese conforme pas siècle présent kimwishushanye nabiki gihe ahubwo muhinduke mugize ugutekereza gusha. Hanyuma nimugira ugutekereza gusha ngo bituma mubasha kumenya iby'Imana ishaka. Hanyuma ngo ibyo ng'iby'Imana ishaka ngo nibyo byiza nibyo bishimwa nibyo bitunganye rwose. Ariko noneho ntabwo biza bikunda ko umuntu ahindura ibitekerezo kandi ubwo bijya bihinduka ntibikunda ko umuntu ahindura ingendo. Ingendo y'umuntu nishobora guhinduka. Mbabwira ibanga rikomeye icyo umuntu ajya ahindura. Umuntu ajya ahindura icyo azagaburira imitekerereze ye nicyo cyonyine kijya gituma n'ibitekerezo bihinduka. Aya. Amen. Ntabwo ibitekerezo ntabwo ingendo zacu zahinduka. Umuntu ahindura ibyo agaburira amaso n'amatwi umuntu agahindura abo bagendana nabo kugira ngo bagufashe guhindura ibitekerezo. Ibyo dukora inyuma ni itegeko ry'imbere. Ibyo umuntu akora byose inyuma ni itegeko ry'imbere kandi bibi imbere biva ku byo twagaburiye imitekerereze yacu ikainfluensa igahimbaraga igatiza umurindi ibyo dukora biva ku byo uhoruhanza amaso biva ku byo uhoruhanza amatwi biva kubo mugendana nabo babantu mugendana nabo. Iyo uhinduye rero ukavuga ngo
ntabwo bizokunda kongera guhanga amaso bya bindi nahangaga amaso ntabwo bizakunda kongera gutega amatwi bya bindi nategaga amatwi ntabwo bizongera guhi babandi nagendanaga nabo ngiye kubahindura birakunda kwibitekerezo bihinduka birakunda kwingendo zihinduka ariko iyo utarahindura ibyo ngivyo kugenda kuko bikwiriye birasaba ubuzima buhindutse kambabwire cyakabiri amen haleluya tuvuge cyane haleluya Paulo yaranditse aravuga ngo yandikira abakorosayi arababwira ngo ubutumwa bumaze kugera iwanyu ngo bya bwakoze ibintu bibiri ariyo papasi nyayo y'ubutumwa bwiza igice cya mbere ku murongo wa gatandatu papa iyo gutiza microphone ngo dusomere bibiliya igice cya mbere umurongo wa gatandatu igice cya mbere abakorosayi igice cya mbere umurongo wa gatandatu yari mashimira abakorosayi Paulo abashimira ngo agakiza kamaze kugera iwabo ngo nkuko kageza ahandi hose byagenze gute agakiza kamaze kugera muri Karuvari nkuko kageza ahandi hose byagenze gute mani gumbira gahoso bwabagezeho namwe ubutumwa bwiza bwabagezeho namwe nkuko bwageze no mwisi yose nkuko bwageze no mwisi yose bukera imbuto icyambere bukera imbuto yego bugakura bugakura nkuko no muri mwe bwazeze uhereye wa munsi mwumviyemo mukamenya ubuntu bw'Imana byukuri Imana iguhumugisha amen ndavuga ibi bintu bibiri ubutumwa bwiza bwageze muri Calvary nkuko bwageze n'ahandi hose ariko ngo bumaze kugerayo bwakoze ibintu bibiri ngo bweze imbuto ngo burakura iyo dufite umuntu muri riteraniro utaragize amahirwe ngo abyare abe yaragize umwana abe yarabonye umwana akikire nk'abandi babyeyi tujya tuza tukaza kubwira umushumba maze imyaka 8 ntabyara none tuje ku mavi dusenge ariko ntabwo turatekereza ku munsi agakiza kageze muri twe kakaba kakiringumba katarabyara ubutumwa bwiza bwabagezeho yarimo abashimira bwabagezeho nguko bwageze ku isi yose ariko bugeze muri mwebwe ubutumwa bwiza bweze imbuto burakura kubera iki tutaratekereza ngo dutekereze kubaho ubuzima bw'ubugumba muri Kristo Yesu ubutumwa bwiza bwaratugezeho bugakomeza buri sterile Bibiliya ivuga ibi bintu bitatu. Bibiliya izivuga ibi bintu bitatu. Imbuto abantu bazabera. Imbuto z'imirimo myiza ziriya twasomye ica kabiri ni imbuto z'umuco. Imbuto z'umuco zanditse mu gitabo cy'Abaefeso ibice bitanu Papa Christophe ibice bitanu murongo wa karindwi. Imbuto z'umuco narimo soma ijambo ry'Imana ndimo ndasoma amazina duhuje na Yesu le nokome nokome c'est pas le nom propre nokome amazina yitwa Yesu akongera kayatwita hari amazina dusangiye na Yesu amwe mu mazina dusangiye na Yesu ni izina Yesu yiyitwa yiyita ngo c'est moi la lumière du monde ni njewe muco w'isi niko Yesu yavuze muri Yohana ibice 8 umurongo wa 32 aravuga ngo ndi umuco w'isi muri Matayo ibice 5 ku murongo wa 13 Yesu amaze guhamagara abigishwa be amazina ya mbere yabise amazina abiri yabise amazina atatu arababwira ngo muri umunyu w'isi yongera kubabwira ngo muri umuco w'isi ntabwo ari we wiyitaga izina umuco arababwira ngo muri umuco w'isi
yongera kubabwira ngo muri umudugudu wubatswe ku mpinga z'imisozi. Aya mazina se son de no na mazina ya influencer na mazina ya influence na mazina y'impinduka. Hanyuma ndimo ndiga sanga habaho imbuto z'umuco. Impamvu Yesu yise umuco, impamvu yatwise umuco, umuco ugira imbuto wera. Abagendera mu muco ntabwo baza bagenda ari uko bacometse hamatara ngo bavuge ngo twebwe turi mu muco. Oya, abagendera mu muco hari imbuto z'umuco umuntu ajya yera. 5:17 mu gitabo cy'Abaefeso ibice 5 umurongo wa 7 Abaefeso. Iyo umuntu ari mu muco. Amen. Amen. Ibyimana mbikunda kuko ari ibanga. Ibyimana ni amabanga. Ariko singira njya ndeveropa ivuga ngo ibanga ry'ubukristo ni ubukristo bwo mu ibanga. Nico nize kudeveropa mu buzima bwanjye. Ibanga ry'ubukristo ni ubukristo bwo mu ibanga. Niyo moto. Kristo ibanga ry'ubu Kristo ni ubu Kristo bwo mwibanga. Abagendera mu muco bera imbuto z'umuco. Ubutumwa bumaze kugera iwanyu bweze imbuto burakura. Bwabagezeho muri Karuvari kuko bwageze ku isi yose, ariko bumaze kugera iwanyu bwareze tubona imbuto zabwo. Tubona naho n'ukuntu bugenda bukuru. Haravuga ngo iki papa? 5:7 nuko ntimugafatanye nabo. Yego. Kuko kera mwari umwijima none mukaba buri umucyo mu mwami wacu. Nuko mugende nk'abana b'umucyo. Uko imbuto z'umucyo ari ingeso nziza zose. Ingeso nziza zose. No gukiranuka. Gukiranuka. N'ukuri. N'ukuri. Nizitatu. Zisubiremo. Subiramo. Ingeso nziza zose no gukiranuka n'ukuri. Zitatu. Imbuto z'umuco nizi. Ingeso nziza zose. Zitatu. Iyo umuntu ari mu muco ntajya bitangaza, abajya bamureba bakavuga ngo yarahindutse yahuye na Mesiya. Ingeso nziza zose. Gukiranuka no gukiranirwa n'abaturanyi. Gukiranuka no gukiranirwa n'abaturanyi bombi babana hihishe. Ukiranuka neza abaha abantu batareba. N'ukiranirwa neza akiranirwa abantu batamureba. Kambisubiremo. Gukiranuka no gukiranirwa barabana. Iyo umuntu aja gukiranuka ubundi neza ajya yihisha amaso y'abantu ngo bamurebe batamurebe kugira ngo akiranuke. Uzi gukiranuka neza ntajya kiranuka abantu bamurebe. Uzi gukiranuka neza yihisha amaso y'abantu kugira ngo batamubone akunda kiranuke. Uzi gukiranuka neza. Uzi gukiranugwa neza akiranirwe bye. Nawe azayihisha amaso y'abantu ahareba ko nta muntu urimo kumureba ngo akiranirwe. Nico kimwe no gukiranuka. Abazi gukiranuka hari ijambo Aniseti yavuze. Aravuga ngo ikibazo cabe kigihe barimo barasenga. Ni selfie prayer mood. Natangiye kubicaha kera. Abantu bakajya ku musozi bagerayo bakiserifa bagashira kuri status bakavuga ngo prayer mood. Prayer mood yagiye kanyarira. Kanyarira mudu wamara ugashira kuri status. Yesu yaravuze ngo ibanga ryo gusenga ni ugusenga mu ibanga. Yabyanditse mu gitabo cya Matayo ibice 6:5. Nico Yesu yavuze. Yaravuze ngo ibanga ryo gusenga ni ugusenga mu ibanga. Abwira abantu arababwira ngo nimusenga ntimukamere nk'indyarya. Kuko ngo ibo bagiye gusenga ngo bazabajya mu mahuriro y'inzira. Hanyuma ngo bakajya naho abantu Bibiliya y'ijambo ry'Imana yavuga ngo bakajya mu materaniro ngo bereke abantu ko basenze. Arababwira ngo ariko mwebwe nimusenga ngo muzagenda hiherereye. Hanyuma ngo nuja gusohoka wasenze
nguzo ufate twatiro twawe ngo wisige neza ngo ukore sambra comme jamais comme tu n'as jamais prié niba kugira ngo kandi uvuye gusenga ngo babwire ngo ya wisige neza kandi wiyirije uvuye mu masengero wisige neza gere neza kahuti yirije kuko ibanga ryo kubikora no kubikora mu ibanga abikige sema secret de la prière ibanga rikomeye ryo gusenga no gusenga mu ibanga ibanga ry'ubukristo ni ubukristo bwo mu ibanga kuko ibikomeza inzu si bigaragara Yesu yigeza cyo umugani se turacyari kumwe ngiye gusoza tuzamura amaboko tuvuge cyane haleluya Yesu yigeza cyo umugani aca umugani wabubatsi babiri bubatsi inzu aravuga ngo umwe yaragiye arubaka ngo ndi nawe aragenda arubaka bombi ngo barubaka amazu arahagarara maze arahagarara abantu ngo bahicaho ariko uyu mugabo yarubatse yende baca ku yindi ngo bakavuga we uyu mugabo yakoze igitangaza ibirahuri bihe ariko amazu yari yubatse ku mabanga hari amabanga yari yubatse amazu bibiri yavuga ngo ibyago byageze ku mazu byari rusange imvura iragwa miviratemba imiyagirahuha inzu ya mbere imvura iragwa miviratemba imiyagirahuha ku nzu ya kabiri ariko iyi nzu ya mbere ngo kugwa kwayo kwabaye kunini iyi ngiyi nayo birasa naho bakavuze ngo gukomera kwayo kwabaye kunini kubera iyihe mpamvu inzu ya kabiri yari yubatse ku ibanga ry'ibitagaragara kandi twese biza bisa naho dukomeye iyi biza bitaraza ariko in mesure mesure urugero umunzano uzushira ku bantu umunzano niyi biza bya imvura itaragwa imivi itaratemba twese turacara amazu yubatse zirubatse ariko tuzamenya ibanga ry'ibyo wubatseho ibiza nibimara kuza fondation ibanga ry'ibitagaragara kasoreze kuri ibi kwera imbuto nari mbabwiye ngo kwera imbuto z'umuco umuco ugira imbuto zitatu wera hakabaho n'imbuto za mwuka wera zo ntabwo ngiye kuzibabwira ariko reka mbabwire amahame y'ugenda wera imbuto z'umwuka wera imbuto z'imirimo myiza imbuto z'umuco mbabwire amahame atatu mu gitabo cya Ezera ibice birindwi umurongo wa cumi ndababwira amahame atatu ikiza kigaragaza umuntu urimo kwera imbuto z'umuco imbuto z'imirimo myiza imbuto z'umwuka wera bitatu uwo muntu aba ameze ate ni iki ngiki kiza gituma mbabwira ngo mwandike ko ndavuga bitatu ngiye kuvuga ibindi bine mukanya nahereye ku bindi bibiri wewe wobifata ngiye sinabyanditse ibice birindwi umurongo wa cumi mu gitabo cya Ezera Bibiliya iravuga ngo Ezera yari yaramaramaje gushaka amategeko n'amateka by'Imana ya Isiraheli ngo abisohoze kandi ngo abyigishe muri bene wabo bitatu ibice birindwi umurongo wa cumi mu gitabo cya Ezera Ezira ndamukunda nkunda Ezira Ezira yanditse ibitabo bine Ezira yanditse igitabo cya Ezira yandika igitabo cya Nehemiya yandika n'ingoma zibiri ibitabo bine byanditswe na Ezira yari umusomyi n'umwanditsi Ezira yatahanye generasiyo ya gatatu y'Abisiraheli bava mu bunyage generasiyo ya mbere ni yajyanye na Nehemiya Nehemiya agiye kubaka inkike barubaka inkike ziruzura generasiyo ya kabiri yajyanye na Zerubabeli Zerubabeli yaragiye ngo agere yowe yubaka urusengero he build a temple arubaka urusengero ariko urusengero rumaze kuzura kuramya ko ari kutaraza ngo Imana yongere imanuke mu Bisiraheli generasiyo ya gatatu itahana na Ezera Ezera warugiye ku restoringa yaragiye kugarura worship yaragiye kugarura kuramya Yerusalemu ngo agere muri bene wabo arababwira tuzamura amaboko rimwe tuvuge cyane haleluya agere muri bene wabo arababwira aricara arababwira ngo bagabo nimuze mwicare mu mbuga y'urusengero mbabwire ngo aricara ababwira amakuru y'Imana yabo arababwira ngo Imana yacu ntigira izindi mana izibangikanywa nayo none kuva uyu munsi nimugende mukore divorce
bene wabo arababwira ngo nimugende mu divorce buri muntu wese a divorce n'umugore w'umunyamahanga kuko abagore b'abanyamahanga bazanye ibigirwa mana afite imana ziwabo deso aujourd'hui divorce mugende mukora ama divorce mwese abantu tuzamura amaboko imwe we haleluya baramusubiza baramubwira turemeye ico gikorwa turagifatikanya nawe turemeye none divorce areke champu y'umugore abantu bakadivorusa we hari byatumye imana idakora kubera ibyo wakoranye navyo mariage divorce rababwira ngo ni mu divorce kuko inkike zaruzuye n'urusengero dore ngo uzu muri mu mbuga y'urusengero ariko ico bahero cy'imana ntikiraza worship tabwira garuka Yerusalemu igikenewe ni divorce babagore abanyamahanga bafite ibigirwa mana towa kuremo mu divorce mubabwire basubira iwawe kugira ngo icobero cy'Imana cyongere kimanuke Yerusalemu Yerusalemu dukeneye kubona kandi icobero cy'Imana kimanuka dukeneye kubona icobero cy'Imana kimanuka ariko mu rugendo rwo gucura bene wabo mana ya Isiraheli semeni amina semeni semeni haleluya haleluya ngo yari yaramaramaje mu mutima we gushaka amategeko n'amateka by'Imana ya Isiraheli yari yaramaramaje mu mutima we ikizakubwira ko umuntu yahuye na Mesiya abaho mu buzima bumashije ubuzima bwamaramaje kandi bumaramaza kuki yari yaramaramaje mu mutima gushaka amategeko n'amateka by'Imana ya Isiraheli yari yaramaramaje ndimo ndasoma bibiliya yambwiye abantu batatu ngo badakwiye kuba ba Yesu umuntu wa mbere ngo nukunda nyina cangwa se ngo kunduta ni Yesu wavugaga ngo ntakwiriye kuba uwanje yongera kuvuga ngo ukunda umuhungu wo cangwa umukobwa we ngo kunduta ngo nawe ntakwiye kuba uwanje avuga uwa gatatu ngo utikorera umusaraba ngo ankurikire ngo nawe ntakwiye kuba uwanje none ndimo ndasoma bibiliya ndibaza ngo gukunda mama na papa kuruta imana ndabyumva no gukunda numubyeyi wakunze gukunda Abigayeli navyo ndabyumva biragoye hanyuma nza kwibaza ngo kwikorera umusaraba niki ndashakasha niki bivuga kwikorera umusaraba ngo some birambira ngo ni high commitment nukwiyemeza ko ku rwego rwo hejuru ngo bikageraho wikorera igiti cy'umusaraba ngo ukababwira ngo kubera komite kubera kumasha namashije ngo nimushaka no kunyomoza ngo ngiki igiti ni mumba ndacifitiye ngewe ndacikorereye ngiki hano ngendana naco nza ngendana igiti kwikorera umusaraba ni commitment yo ku rwego rwo hejuru aho umuntu azagera akavuga ngo nimushaka no kumbamba ni giti nacigendaniye dore ngiki nukumasha ko ku rwego rwo hejuru ni umuntu wamashije cyane akageraho yikorera igiti cyo kumubamba aho bagize ngo bamubwire ngo ihakane ibyo bintu ubimenya bibo usima fisama aradashira data turakuzamuye dukeneye imbaraga z'umunyutse hembura abasore hembura abagabo hembura abagore hembura abakobwa Duhimbara dutumbagire, dutumbagire, dutumbagire.